Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Batagatifu ba Nyagasani, mujye muhora mutuhagirwa, natwe tuzasanga iwanyu. Mwijuru kwa Yesu Kristu, mutagatifu Karoli Rwanga, hamwe na bagenzi bawe, mwaba intwari ku rugamba, mwanze gutenguha umuremyi. Batagatifu ba Nyagasani, mujye muhora mutuhagirwa, natwe tuzabasanga iwanyu, mwijuru kwa Yesu Kristu. Agahinda n'imibabaro mwagize hano kuri iyi si, mwanze gutenguha umuremyi, byatumye Yesu abahemba ijuru. Bikira Mariya mubyeyi, reba n'impuhwe abatuye isi, bamurikirwe n'urumuri, twizere kuzabasangayo. Batagatifu ba Nyagasani, mujye muhora mutuhagirwa, natwe tuzabasanga iwanyu, mwijuru kwa Yesu Kristu, natwe tuzabasanga iwanyu, mwijuru kwa Yesu Kristu. Amasomo y'uyu munsi. Uyu munsi twizihije umunsi mukuru w'abahowe Imana b'i Bugande, Karoli Rwanga na bagenzi be. Turi ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu, umwaka w'2024. Isomo rya mbere turasanga mu ibaruwa ya kabiri ya Petero intumwa, umutwe wa mbere, umurongo wa kabiri kugeza kwa 7. Bavandimwe, nimusenderezwe ineza n'amahoro mubikesheje kuba mwaramenye Imana na Yesu Umwami wacu. Koko ni we watugabiye mu bubasha bwe buhebuje ibyo twagombaga byose byerekeye ubugingo n'ubusabaniramana, igihe atumenyesheje uwaduhamagarishije ikuzo rye n'imbaraga ze bwite. Bityo duhabwa ibyiza by'igiciro gihanitse twasezeranijwe, kugira ngo mwinjire muri kamere y'Imana mumaze kwitandukanya n'ubwononekare bwazanywe mu isi n'irari. Kubera iyo mpamvu nyine, nimushyireho imbaraga zanyu zose kugira ngo ukwemera kwanyu mukongereho imigenzo myiza, imigenzo myiza muyongereho ubumenyi, ubumenyi mubwongereho ubwizige, ubwizige mubwongereho ubudacogora, ubudacogora mubwongereho ubusabaniramana,
usabanira mana mu bwongereho umubano wa kivandimwe umubano wa kivandimwe muwongereho urukundo iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 91 umurongo wa mbere kugeza kwa kabiri, hanyuma tugafata umurongo wa 14 kugeza kwa 16. Mana yanjye, ni wowe niringiye. Umuntu utuye aho usumba byose yibera, yikinga mu gacucu k'ushobora byose. Ndabwira Uhoraho nti, uri ubuhungiro bwanjye n'inkunga yanjye. Mana yanjye, ni wowe niringiye. Ubwo yanyiziritseho nzamuzigura, nzamurinda kuko azi izina ryanjye. Nanyiyambaza nzamwitaba, nzamuba hafi mu gihe cy'amage, nzamurokora. Maze nzamuhesha ikuzo, nzamuha iminsi irambye, maze nzamwereka agakiza kanjye. Mana yanjye, ni wowe niringiye. Alleluya, alleluya, alleluya. Yesu Kristo, ni we muvuka mbere mu bapfuye. Koko Kristo aradukunda, yadukijije ibyaha akoresheje amaraso ye. Alleluya, alleluya, alleluya. Ivanjiri ntagatifu turayisanga muri Mariko, umutwe wa 12, umurongo wa mbere kugeza kwa 12. Muri icyo gihe Yesu atangira kubabwirira mu migani avuga ati, umuntu yateye imizabibu mu murima we, ayikikizaho uruzitiro, acukuramo urwengero, yubakamo n'umunara w'abarinzi, awatira abahinzi, maze yigira mu rugendo. Igihe cy'isarura kigeze, yohereza umugaragu kuri ba bahinzi ngo bamumuhere ku mbuto z'imizabibu, ariko bo basumira uwo mugaragu, baramuhondagura, bamwohereza amaramasa. Arongera abatumaho undi mugaragu, uwo na we bamurema uruguma mu mutwe, baramutukagura. Nuko yohereza undi, we baramwica. Nyuma yohereza n'abandi benshi, bamwe barabakubita, abandi barabica. Hari hasigaye umwana we yakundaga, nyuma abari we abatumaho, yibwira ati, umwana wanjye we ntacyo bazamutwara. Ariko abahinzi bamubonye barabwirana bati, dore uzamuzungura, nimuze tumwice maze tuzazungure ibye. Nuko baramufata baramwica, bamujugunya inyuma y'umurima w'imizabibu. Mbese mubona nyir'imizabibu azakora iki? Azaza arimbure abo bahinzi, maze imizabibu ayishinge abandi.
Ntimwasomye se mu byanditswe ngo ibuye ryajugunywe n'abubatsi niryo ryabaye insanganyarukuta. Ngicyo icyo Nyagasani yakoze kikaba kibaye igitangaza mu maso yacu. Bashaka uko bafata Yesu ariko batinya rubanda. Bari bumvise neza ko ari bo yavugaga muri uwo mugani, nuko bamusigaho barigendera. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Mbanje kubashimira kandi nkomeje kubashimira mwe mwese mukomeje gufata umwanya wanyu mukaza hano gukurikira inyigisho, amasomo, inama n'ibitekerezo byinshi bitandukanye kuri shene yacu, shene yanyu ya Yesu Kristu na Bikira Mariya. Muri abantu b'agaciro, nimugire amahoro ya Kristu. Uyu munsi rero twongeye kugirirwa ubuntu, twongeye guhabwa andi mahirwe yo kuzirikana urukundo rw'Imana, urukundo Imana idukunda, kandi tuzirikana neza icyo Imana ishaka ku buzima bwacu uyu munsi. Kwemera Kristu Yesu, kimwe na we tukemera guha Imana umwanya wa mbere mu buzima bwacu. Niharirwe ikuzo, nisingizwe, nishimirwe iyo yaduhaye Kristu Yesu kugira ngo atumenyeshe by'ukuri Data uri mu ijuru, Data udukunda byahebuje. Uyu munsi muri Kiliziya y'isi yose twizihije umunsi mukuru w'abatagatifu bahowe Imana b'i Bugande hafi y'iwacu. Aba bahowe Imana b'i Bugande harimo Karori Rwanga na bagenzi be, ntabwo bari bamaze igihe kinini rwose ari abakristu, ku buryo bya bindi dukunze kuvuga ngo njye mbirambyemo, nabivukiyemo, maze igihe iki n'iki. Oya, bari bakibatizwa hashize iminsi mike rwose, ariko uyu munsi turabibuka, turabazirikana, tubasaba kudusabira kugira ngo tumenye agaciro k'ubugingo buhoraho, twirinde kubugurana ikindi icyo ari cyo cyose. Hari byinshi biduhuma amaso, irari ryacu, irari ry'iby'isi rigatuma ikuzo ry'Imana, tukanga gusangira ibyishimo na Data. Aba bahowe Imana b'i Bugande bakuru bacu ni intangarugero kuva kirya gihe kugeza uyu munsi. Nkeka nta bandi bahowe Imana nkabo bari babaho. Ku butaka bw'iwacu haravugwa abahowe Imana. Muri abo bahowe Imana twibuka ko harimo umwana wari ukiri muto, Kizito. Kizito yarebye uko abandi bari bakomeye, umwana ukiri muto, imyaka 13, amenya ko ubugingo buhoraho bukomeye kurusha ubugingo bwo kuri iyi si. Amenya ko aho gupfukamira umwami b'i Bugande cyangwa se umwami wo ku isi yakwemera agapfa, ariko agapfukamira umwami uhoraho, umwami w'abami.
Kristu Yesu nyagasani. Kristu Yesu nyagasani. Uzakunda ubuzima bwe asabubura. Naho uzabuhara ku mpamvu yanjye asabubona. Niko Kristo avuze. Guhorwa Imana bisaba kugira urukundo, urukundo rukunda Imana kandi rugakunda bagenzi bacu. Imana bisaba kwakira urumuri rwa Kristo Yesu, maze tukareba hirya y'ibigaragara, tukamenya agaciro k'ubuzima buhoraho nyuma y'ubu buzima turimo. Kristo Yesu niwe mugenga wa byose. Kristo Yesu niwe mugenga w'ubuzima bwacu. Muri we dufite ubuzima. Muri we dufite ubuzima. Reka tumwemere kandi tumwemerere atumurikire, atuyobore. Twange icyaha n'igisa nacyo. Dukundane. Dukundane nk'uko Kristo Yesu yadukunze, kugira ngo igihe cyose duhore turi maso, duhore twiteguye, kuko igihe gisigaye ari gito. Sekibi ntadushuke ngo aduhume amaso. Sekibi ntadushuke ngo atunyage ibyiza, atubeshyeshya ibishashagirana byo muri iyi si. Ku isi hari byinshi bituyobya, ariko uhindukiye ukareba neza ubuzima bw'abatagatifu n'abahowe Imana batubanjirije, urushaho kumenya, ugasobanukirwa ubuzima buhoraho. Ubuzima buhoraho. Ubuzima buhoraho, iyo wamaze kubumenya, ubukunda kurusha ikindi icyo ari cyo cyose mu biboneka. Ugira inyota, ukagira inzara, ugahora urarikiye ubwo bugingo buhoraho mu ikuzo rya Data uri mu ijuru. Bazakunyaga ubuzima bwawe muri iyi si, ariko uzazirikane ko ubuzima ari Kristo Yesu ubutanga, kandi yadusezeranije ko abazapfa bamwizeye bose bazaronka ubugingo. Ntawemera Yesu Kristo upfa. Ntawemera Yesu Kristo upfa. Kumwemera ukamwemera wowe wese, ukamwiha wese, ukamwakira akaba muri wowe, kugira ngo akumare ubwoba, agukuremo ubwoba bw'urupfu, urupfu rwa hano ku isi. Ubu buzima turimo twese tuzabuvamo, ariko burya urupfu rwa kabiri ni rwo rubi. Urupfu rwa kabiri ni ukujya kure y'Imana, ukajya mu gahinda, mu muriro utazima, mu mwijima, ahantu utazabona Imana, ahandi utazabona ibyishimo, ahandi uzaba uri kure y'ubuzima, kure y'urumuri. Tangira uyu munsi wigire ku batubanjirije, cyane cyane turebe ubuzima bw'aba bavandimwe bacu bo mu gihugu cy'u Bugande bahowe Imana. Baremera, baricwa, bicwa rubi, baratwikwa.
babanje kubakoreraho iyicarubozo. Bemeye kubabara, bemera kubabazwa, ariko bizera ko muri Kristo bafite ubugingo kandi basabaho mu bugingo buhoraho mu byishimo bidashira. Aho gupfukamira umuntu uzemera upfe, Imana izakugororera, izaguha ikuzo ryayo. Uzibukwa imyaka n'imyaka, uzibukwa n'abemera Imana ndetse n'abatemera Imana, bavuge bati ese ibi koko bibaho, byabayeho? Hanyuma abemera Imana bahamye bati nibyo byabayeho hariya iwacu mu gihugu cy'i Bugande, byabayeho. Abavandimwe bahorwa Imana n'akana kari kakiri gato k'imyaka 13 kemera guhorwa Imana, n'ikuzo ridasanzwe. Kristo Yesu yaratwitangiye, hanyuma nyuma y'izuka rye abamwemeye kandi bamukunda, bamwizera, nta kindi bamugurana, baremera nabo bagahorwa Imana. Uwabapfiriye, uwabacunguye, aho kumwihakana, aho gupfukamira ibigirwamana n'abami bo kuri iyi si, baremeye, bamburwa ubuzima kugira ngo wa wundi wabapfiriye nabo bemere kumuhorwa. Kumuhorwa Kristo Yesu. Aho kumukoza isoni mu batamuzi no mu batamwemera, mu bamurwanya, mu batazi ibyishimo bya bose, mu batazi urukundo, muri babandi badashaka kugira ukwemera. Abahowe Imana, gupfa uzize Imana, gupfa uzize ukuri, gupfa uzize kwanga icyaha, gupfa wishwe uzize urukundo rwuzuye, urukundo rukunda Imana kandi rugakunda bose, urukundo ruzirikana ineza, ineza ya Kristo Yesu. Wemeye gupfa, akabambwa ku musaraba nk'umugome kugira ngo twe dukire. Ariko uyu munsi twe duhunga imibabaro tukayishyiramo abandi. Uyu munsi abantu benshi batinya guhorwa Imana, yewe n'abihaye Imana, na bandi bose birwa baririmba Imana, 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 Yesu, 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 batinya gupfa bahowe Imana, bahunga urupfu bakaruha abandi, baragambanirana, bakikurunga mu myanda inuka nabi kugira ngo bakunde ngo babeho, nyamaze nta buzima, mu kinyoma, mu byaha, mu kwikunda by'agakabyo, nta buzima buhari. Ubuzima buri muri Kristo. Reka uyu munsi dusabe ingabire yo guhamya Imana mu kuri no mu buzima bwacu buri munsi, bube ubuzima
ko buhamya imana muri isi dutuye twirinde ikibi tukirinde n'abandi twirinde ikibi wemera uhorwa imana aho guhorwa ikibi anga ikibi ukora icyiza niyo wapfa abemera imana bazakwibuka kandi imana izaguha ikuzo ryayo mu bwami bwayo muri Kristo Yesu hamwe na Kristo Yesu gutyo wibanire n'imana ubuziraherezo kuri isi turi abagenzi turi mu rugendo rugana mu ijuru kandi ngo inzira tunyuramo irafunganye Petero mutagatifu intumwa aragira ati mushyireho imbaraga zanyu zose kugira ngo ukwemera kwanyu mukongereho imigenzo myiza imigenzo myiza muyongereho ubumenyi ubumenyi mukongereho ubwizige ubwizige mukongereho ubudacogora ubudacogora mukongereho ubusabaniramana ubusabaniramana mukongereho umubano wa kivandimwe umubano wa kivandimwe muwongereho urukundo ibyo byose turondoye ubyongereho urukundo kubana n'abandi neza ni byiza kubana kivandimwe ariko hari ubwo tubana kivandimwe nyamaze umubano wacu wa kivandimwe nta rukundo rurimo ari uko ariko bikwiye kugenda uyu munsi rero muri ibyo byose turasabwa kongeraho urukundo kongeraho urukundo gutyo bizadufasha gusobanukirwa ko duhabwa iby'igiciro gihanitse twasezeranijwe kugira ngo twinjire muri kamere y'Imana tumaze kwitandukanya n'ubwononekare bwasanywe mu isi n'irari irari rituma twitandukanya n'Imana tukitandukanya na bagenzi bacu ugasanga turabaho duhuzagurika tutazi iyo tuva n'iyo tujya tutazi inkomoko yacu tutazi abo turi bo tutazi icyo dukwiriye gukora uyu munsi rero ka turebere kubaho imana b'ibugande twumve uburyo bababajwe kandi bababayemo maze dusaba imana iduhe kuyemera kuyikunda kuyikorera dukora ugushaka kwayo muri Kristo Yesu twacunguwe n'amaraso ya Yesu niyo mpamvu kwemera imana tukayikomeraho tukayiha umwanya ikwiriye umwanya wa mbere mu buzima bwacu ari iby'agaciro kandi kuyimenya no kuyikunda tuyiha umwanya bidufasha kurushaho gusobanukirwa agaciro k'ubugingo buhoraho maze tukaba abakozi b'ukuri abakozi batica abagaragu baje batugana abakozi batica umwana wa nyiri umurima uje atugana ahubwo tukaba abakozi bakora nk'abikorera dukora mu mirimo ya data dukora kandi dukora neza imirimo data yadushinze kuri iyi si kugira ngo kuri wa munsi wagenwe tuzasangira ikuzo nawe mu bwami bw'ijuru reka uyu munsi dusabire ababaswe n'irari ry'iby'isi babandi bambura abantu ibyabo ugasanga baricwa barahohoterwa kugira ngo banyagwe bamburwe ibyabo
ngaba ba bakozi bashinzwe umuzabibu, maze bakica abagaragu bose, bakica n'umwana wa nyiri umuzabibu, kugira ngo azabe ari bo bahinduka abazungura, abazungura b'ibitari ibyabo. Abo bose uyu munsi tubasabire kugira ngo bange ikibi, bakunda icyiza, bamenye ko iby'isi bihita kandi iby'isi bifite nyirabyo. Reka dusabe Imana iturinde ikibi, iturinde kuriganya iby'abandi tubyita ibyacu, kugira ngo iminsi yose duhore twiteguye kandi tuzirikana neza ko ubuzima bwa hano ku isi bushira, ariko ubuzima duhabwa na Kristo bwo ari ubuzima buhoraho, ubuzima buzahoraho. Abaragijwe umurima w'umuzabibu ni njye nawe, ariko cyane cyane abatuyobora babandi bashinzwe intama za Kristo Yesu. Hanyuma uwo mwana uvugwa ni Kristo Yesu. Reka tumwemere, tumukunde, tumwizere, maze tumubere koko abahamya aho turi hose n'igihe cyose, kabone niyo twamuhorwa, ariko tumwemere kugeza ku mwuka wacu wa nyuma, kugeza ku isegonda ya nyuma. Tumwemere, tumuhamye, tumuhamye, kuko tuzi neza ko abamwemera kandi bamwizera basabona ubugingo buhoraho. Ushaka ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu? Ese ushaka kuzabaho mu bugingo buhoraho mu byishimo bidashira, cyangwa ushaka kubaho wigenga uko wishakiye kuri iyi si, maze ukazahura n'urupfu rwa kabiri, ukazajya hahandi hari abahekenya amenyo, baboroga, bataka, batwikwa n'umuriro utazima, bariho mu mwijima ry'icuraburindi. Uyu munsi turebeye kubaho Imana b'Ubugande, dushobora guhitamo inzira itunganye kandi iboneye, kugira ngo tubeho, tuzabeho. Kura amaso ku by'iyi si, uyerekeze ku byo mu ijuru, kuko nibyo bifite umumaro. Kuri iyi si turiho, ariko twibuke ko turi abagenzi. Biradusaba kwigengesera, tukagenda neza mu nzira iboneye, tugakurikira Kristo Yesu w'inzira, ukuri n'ubugingo, maze akaturinda guhuzagurika, tukirinda kunyura inzira y'igihogere, tukemera tukanyura mu nzira ifunganye, inzira igoye kuyinyuramo. Biragoye kuko iyo igihe kigeze ushobora gupfa uhowe uwo wemeye, uhowe ukuri, uhowe urukundo, uhowe kwanga ikibi. Ariko niyo wapfa uzabaho. Uzabaho. Ukunda ubuzima bwe azabubura, naho uhari ubuzima bwe ku mpamvu yanjye
asaba uburonka, asaba ubuziraherezo, niko Kristo avuze. Niyo mpamvu hari abatagatifu, niyo mpamvu hari abaho Imana. Abamenye ukuri, abasobanukiwe n'ubuzima nyabuzima, baremera bagahorwa Imana aho kwandavura, baremera bagahorwa Imana aho gupfukamira ibigirwamana no gupfukamira abihinduye Imana muri iyi si dutuye. Wowe upfukamira nde uyu munsi? Uyu munsi akira urumuri, urebere kuri Karori Rwanga na bagenzi be, cyane cyane uzirikane uriya mwana Kizito wari ufite imyaka 13, kemera gupfa, apfiriye Imana, ahorwa Imana, umwana muto. Jye nawe duhorana ubwoba, tugenda tubebera, tugenda tubeshya hirya no hino, aho guhamya Imana tukirwa tuvuga amahomvu, aho guhamya Imana ngo duhamye urukundo rwayo, tubeho mu rukundo, tugendera mu rukundo, dukunde bose nta kurobanura, ahubwo twirirwa mu macakubiri y'amoko yose, twirirwa mu macakubiri y'amoko yose. Guhorwa Imana bisaba gukunda bose utarobanura. Reka uyu munsi dusabe ingabire yo kuva amacakubiri aho ava akagera. Niba koko turi abana b'Imana, niba koko dukunda Imana, kubera iki dukunda ikibi? Ntabwo wahorwa Imana ukirobanura abantu, ntabwo wahorwa Imana ukivangura n'abandi, uruyu uruyu, uvuka havuka havuka muri aba n'aba. Oya, gukunda Imana bisaba kwikunda, ugakunda n'abo yaremye bose. Hanyuma iyo wamaze kugera aho, ushobora guhorwa Imana kuko uba waramenye Imana by'ukuri, ukayikunda, ukayiha umwanya wa mbere mu buzima bwawe, kandi ugakunda abandi nk'uko Kristo Yesu yagukunze. Reka uyu munsi dusabe ingabire yo gukunda Imana na bagenzi bacu. Twirinde kugurana Imana iby'iyi si. Nabisubiyemo kenshi. Twirinde kugurana Imana iby'iyi si biduhuma amaso. Tuyikunde. Tuyikunde kandi tuyikundire ituri wacu, kugira ngo iturinde ikibi. Uri uw'agaciro mu maso y'Imana. Rangamira Kristo. Rangamira Kristo, umwizere, agendane nawe, akorane nawe, mubere umuhamya mu batamuzi no mu batamwemera, kugira ngo nawe azaguhamirize imbere ya Data uri mu ijuru. Uyu munsi reka duhitemo icyiza, twange ikibi n'igisa na cyo, dukunde Imana kandi tuyihe umwanya wa mbere mu buzima bwacu. Maze kimwe n'uyu muririmbyi wa Zaburi, nawe utinyuke kuririmba ugira uti: uri ubuhungiro bwanjye n'inkunga yanjye, Mana yanjye, ni wowe niringiye.
mukomeze mugire umunsi mwiza w'abaho Imana b'i Bugande, kandi twese hamwe dushimishwe no guhamya Kristu mu buzima bwacu bwa buri munsi, aho turi hose n'igihe cyose. Imana ibaho umugisha kandi ibahozeho ineza yayo. Dukomeze dusabirane bamwe ku bandi. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Yesu, ndakwizera. Yesu, ndakwizera. Yesu, ndakwizera. Yesu, ndakwizera. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urakidusabira twese abaguhungiye. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urakidusabira twese abaguhungiye. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urakidusabira twese abaguhungiye. Mwamikazi w'abaho Imana, udusabire. Mwamikazi w'amahoro, udusabire. Yosefu Mutagatifu, udusabire. Abaho Imana b'i Bugande batagatifu, mudusabire. Batagatifu ba Nyagasani, mujye guhora mutuhagirwa, natwe tuzasanga iwanyu mw'ijuru kwa Yesu Kristu. Mutagatifu Karoli Rwanga, hamwe na bagenzi bawe, mwabaye intwari ku rugamba, mwanze gutenguha umuremyi. Batagatifu ba Nyagasani, mujye muhora mutuhakirwa, natwe tuzabasanga iwanyu mw'ijuru kwa Yesu Kristu. Agahinda n'imibabaro mwagize hano kuri iyi si, mwanze gutenguha umuremyi, byatumye yeza bahemba ijuru. Bikira Mariya mubyeyi, reba n'impuhwe abatuye isi, bamurikirwe n'urumuri, twizere kuzabasangayo. Batagatifu ba Nyagasani, mujye muhora mutuhakirwa, natwe tuzabasanga iwanyu mw'ijuru kwa Yesu Kristu. Natwe tuzabasanga iwanyu mw'ijuru kwa Yesu Kristu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.